Reka Le, tiketi le. Abakristo bakubona wakubita isadaka. Ya. Itorero riragukamiye wa. Reka, reka, reka. Itorero Sikiliza, ng'ombe yangu. Uraruzi ukuntu usa neza wa. Eh? Umeze neza. Yiga noneho turadukubita garuka. Oya, kandi lefekosilango tetesema pepepepe turakubita isadaka yagisha. Narikubise. Igice c'icumi gakiraha. Ndakibyaga buryaga nakubise nubwo ndavuga ngo lefikisikikira ngo pese de baraje letre ngo mutange gandahaga ngo nkubita ngo riri 10% kiba kirashitse nuko. Ko niko murimo kwita ku gukubagana. Njyewe umugore yancitseho ko ndagwana n'iki kintu ngo ni gaze, noneho kirakumbetse. Umenye. Kirakundatse noneho. Uko kuziturite icyo gihe ni ikibomba. Kiranga gufata co gashahugwa. Uriya mugore wiwaje nuna gukubita umugore ntugamufate kino kintu cose ngo umunige abyimbe, ugafata kino gihogohogo aka konyine uzagahuza gutya akaruka kabiri, akakubwira ngo mbabarira gusa, kandi agakubita ikirutsi. Noneho ukamukubita mu kirenge, mu kirenge hazashubwira gusa, ariko ntihazahabyimba. Le, tiketi le. Abakristo bakubona wakubita isadaka. Yambu ndamutse uvugira kabiri, ndamutse uvugira kabiri, numve uko Yesu ahakugirira neza. Ukoza noneho. Ntakongize data. Korakora kuzi. Itorero riragukamiye wa. Reka, reka, reka. Itorero Sikiliza, ng'ombe yangu. Uraruzi ukuntu usa neza wa. Umeze neza. Yiga noneho turadukubita garuka. Oya, kandi lefekosilango tetesema pepepepe turakubita isadaka yagisha. Narikubise. Igice c'icumi gakiraha. Ndakibyaga buryaga nakubise nubwo ndavuga ngo lefikisikikira ngo pese de baraje letre ngo mutange gandahaga ngo nkubita ngo riri 10% kiba kirashitse nuko. Ko niko murimo kwita ku gukubagana. Njyewe umugore yancitseho ko ndagwana n'iki kintu ngo ni gaze, noneho kirakumbetse. Umenye. Kirakundatse noneho. Uko kuziturite icyo gihe ni ikibomba. Kiranga gufata co gashahugwa nico abagore nyine. Yibayita ngo daje de mort. Noneho waba pasiteri, nahuye n'isi y'umugore n'urusasu waba umugore uri mu kurujaho ngo agiye ngo mu gukongeza, ngo mu gukongeza, ngo mu gukongeza, akansiga mu nzu isimwe isimwe, nta n'icyo yasize mu nzu. Nibyo ndi mu kubamo kugeza n'aya masaha, ikibiriti nsanze cashize. Noneho ure kuri iki kintu ngo ni gaze, mburaho mpera wa. Abagore b'iki gihe barimo ikintu uza amapepo yari ari muri wa mugabo Yesu yakuyemo amaze ayasuka mu nyanja, ayasuka mu ngurube, ingurube nazo ziyohera mu nyanja. Niko abagore b'iki gihe barimo. Nariya mazi yo mu nyanja bari mu kwirongera. Noneho rero kugira ngo uze kumvikana n'umugore wawe, muze kumvikana mu atuze agume mu nzu, ni ukuvuga ngo muzamusenge ubutira, musenge mu gitondo, nimugoroba musenge, ku manywa musenge. Ayo masengesho ya nyamugomoramana be uriya. Muza munywa icyayi c'amasengesho, murye ku manywa amasengesho, nijoro murye amasengesho, muza murara mu masengesho. Twiyororosa. Mwiyororosa amasengesho. Naho nimuba mu bunebwe, nimuba mu bunebwe, ndakubwiye. Naramwiboneye n'amaso. Icyo kubwira ko nimumba mubonye nimuguma kuba mu bunebwe, barabanyomboka ko barajaga kwa buri. Kuba ndahwereye, nabuze n'amazi yo kunywa, yajyanye n'aya mazi yo kwirobina. Abagore b'iki gihe. Kanseri. Nta kintu kirimo, nta mazi. Nimutareba neza. Nazungurukije. Aya niyo azagira igihe aza n'igihe ataza, aya yo yareke. Ariko ndakubwiye imbere y'Imana, nimudasenga, abagore b'iki gihe, ndakurahiriye, bari mukomera nka bya bikoko by'ino. Igikoko cy'ino iyo cikaze kiza gifite. Reka twike hasi, sinokomeza. Bikaza umushasha. Eh? Bikaza umushasha bava. Tugane. Oya, twicare hasi tuganire, twicare hasi tuganire, kandi ndakubwiriza ijambo ry'Imana. Leko kandi turi kumwe, turi hano, twaraje. Tugende. Cyaragira kubwira uko bimeze iby'iki gihe. Karibu kababa, karibu izirika hose abanyagwa baba. Bayaye kuriya ni amakosa cyane kwicaza pasiteri utagize ikintu mubaza ngo se urafatika. Yewe, ntacyo. Ibi ntaje. Ntacyo bufata. Inzu itagira umugore, inzu itagira umugore. Ntubonye ko naza ngwana n'amasahani hano hirya? Uku mumbwiye ese pasiteri urafatika, ukamenyaga noneho icyo mvuga. N'amazi ntayari mu nzu wa. Ubu ni ubuhemu cyane uvuga ngo pasiteri aragusuye, ubuze ikintu umuha ya ntaje. Reka kwa kundi Bibiliya ivuga ngo nibatabitaho ngo muzokungute ngo imikungugu w'ibirato. Y'ibirato byanyu ngo musubireyo. Aho naje sura. Urumwira waje sinoba kigiye, naje. Noneho naje kukureba bikurikiranye ni numvise amakuru ngo wagumye kugira ipepo ry'umugore. Kandi birangoye wa, birangoye pe. Ubu dutunze za Yezebeli cyane. Kuriya bazavuga mu gitabo cya Bibiliya kivuga ngo igihe ngo c'imperuka imbwa zizigira uko zitigize. Cyane. Ariko bwa n'igitabo ntikizakirengagiza, kavuga ngo umugabo azoshaka abagore barindwi. Niko biza bimeze. Niyigira nabi ndatibura uwundi. Noneho nitwe twabashingiye, nitwe dushingira abantu. Ariko hari ibintu bimwe natwe turi abapasiteri tutagomba kuza twihanganira, kuko uvuga ngo umugore ngo aragufasha aragukubise, kuko uvuga ngo umugore aragufasha aragututse. Ese muza murinda muza kubitubariza iki? Tuza mwama mubaheza ba nyina hakiri kare. Erega ntako twobagira, ni mwebwe ga mwadufasha. Twarababwiye ngo nimuza mwihangana, ariko hari ahantu kwihangana kuza kubera kukananirana. Yego pasi. Yego pasi. None se tuvuge ku mufana umugore wawe yagiye igicuku, arashyitse uburyo. Isimwe isimwe. Nutamukora mu gutwi, ko murabona yuko mu by'ukuri aba bapasiteri Nimukora mu gutwi zaza urujeho ngo urandenze. Nzaza kukubwira nyuma yo gutenga, nzagutega iminsi 2 kugira ngo mbone sadaka. Cyo si igifamiye harimo umwuka Nzagutega w'Imana. iminsi y'iby'ukuri. Nawe uzabyihangana, tuzicwa no gutenga Ariko namugwaye. Ukamukubita, ukamukandagira, ukamu Ibyo bintu bizonyorohera. Ukamukandagira, ukabanza Bizonyorohera. kandi gati tukaza tuza. Kuko bikuvuyemo Pastor, ubimenye. Ushaka Ubimenye. Nijukubwiye Yesu yaraje, Yesu Habe yaraje. n'umunsi n'umwe. Baza witonde ngo Yesu yaraje, agenda ahantu mu masinagogi azunguruka ngo ashike asanga isinagogi imwe bayigize urusengero, arabafata arabakunjakunja. Bayigize isoko rero. Ngo naje ngo urusengero izatesha Ni gusa. isoko, ni isoko. Baba bayigira isoko, abagurisha za omena, abagurisha za kacumbari, abagurisha ijanga, abagurisha iki, hari hariho ibintu byinshi, za takataka, agashenga. Arareba aravuga ati: "Ibi ngibi nta." Warangize ngo yafashe nk'umwitero. Ndakurahiye. Maze arawukuje, akaza bakubita hano ngo munsi Munsi y'ugutwi. Munsi y'ugutwi. Umwana yagira gutya akabamukubisa aha ngaha, nyina yagira gutya akabamukubisa aha ngaha. Uwari ufite inkoko yagiye kuyigurisha uwo munsi, yagize gutya iramucika. Nizo zajaga kuba intwari. Izi nkoko muza mwumva ngo ziba mu bihuru, Mu bihuru. nizo zaje kuba intwari zahunze cya gihe cya Yesu. Ndahomera. Abanaga bari bazifite ngo akazazibaha akazirekura hagati yazayiciye. Ziza ziryoha. Ziza kuba intwari. None rero mwebwe ikintu gusa nobabwira co, ha? Umugore yigize nabi ukamwengesha, ukamubwira ngo "Sweetheart", bya bindi baza bagira, ukagira utyo udutima ngo "I love you", ngo "I Iyo bagifite uwo mutima. Noneho igihe cyagera nyine warakaye, ukamubwira ngo "I koroge you". Noneho ntibibega ngo Kamwa. "I could you". Ukamubwira ngo "I koroge you", I chapa you. N'iyi leta y'ino ntiyoroshe. Kuryaga leta iziza kuza. Umaze kumufata Noborera mu ibintu. mugozi. Oya, kurikiya. Ndatenzwa namwe, notengwa na leta. Nakubwire, muri ibipfu muzamukubita nabi, kubera natwe tuba tubakaraga mu ijoro. Oya, yesu, papa, none wari wakora ku wawe, papa? Uriya mugore wiwaje nuna gukubita umugore, ntugamufate kino kintu cose ngo umunige abyimbe, ugafata kino gihogohogo aka konyine. Kamutsima. Uza gahoza gutya akaruka kabiri, akakubwira ngo mbabarira, gusa kandi agakubita ikirutsi. Umutanyi wawe, Noneho ukamukubita mu kirenge, mu kirenge ntashubwira gusa, ariko ntiyazahabyimba. Ahangaha. Iyo umukubise mu kirenge, uza umukubita mu kirenge agashubwira, akaba ari ngo gukandagira, ariko ntiyabyimbe. Noneho gapolisi polisi kikaburaga ishukurego. Naho biriya byanyu byo kuvuga ngo uramukubita, ngo nguwe abyibye amazuru, nguwe. Jewe nagiye inama n'uwacu ejo bundi, hari mugenzi wanjye Abudedomu, turaganira, tuyakoraho, angira inama nzima, arambwira ngo iki si igihugu cyo gukurikiramo umugore. Tuzomubwire umunsi umwe ngo tuje mu i trip, shaka amakuruta y'indege n'ayo kujya mu ihoteli. Umutegereze mugende muri Mujane neza neza no mu Umusiga. mibunda, mu mibunda neza neza, hariya ku itara, eh? Nidushika ku itara, twike neza neza hariya kwa Kabemba, mukanjakanje, eh? Iyo nayo Mukanjakanje. Iyo nayo ni inzira. Niyo nzira nziza. Kandi Ninde wonshira mu mugozi? Ntawo gutenga. Ntawe, ntawo biragute. Noneho gano kumukubitira muri za ndege. Ni ukuri noneho Nicyo kintu nashize. Iyo nayo ni ireso. Ni nziza. Ni ni ireso. nziza. Ni ireso. Nziza cyane. Ukamuheza ireso, ukamuheza ireso. Akagira ubwenge. Ukamukubita. Noneho ga ari kuvuga ko gukubita umuntu ugasa naho wamukinisha k'akabebe kawe, mugani w'abana. Ese kose turi mu kubita. Ugomba kumukubita agahwera rimwe, noneho akagira double yo guhwera. Yahembuka. Noneho irya gatatu ga noneho yahembuka, aza kubwira ngo nciye ku butindi.